imirwanire ndetse na tactique z'urugamba biranga E23 AFC ku kibuga cy'imirwano ku butaka rwa demokarasi ya Kongo, ariko cyane cyane muri centre kugeza ubu zivugwa neza ko zirimo imirwano ihuje SADC ndetse na E23 ntahandi ni Sake ndetse no mu bunigo bwa Goma bwose, ikomeje kuzengereza bikomeye bitasirira amafoza ku buryo ashobora no kuvandwa ku butegetsi, nuko abanyafurika yepfo bakomeje kumutakariza ikizere by'umwe hariko no mu gisirikare ndaniye ngo byagira neza neza ngo ku bategetsi ndetse na politike kugeza ubu ngo arimo ho bikasya rutanzitse ngo bikomeje kumubana ya sosi yaguye menshishe mu buryo bwa nyuma bitengo no kubesha amakuru y'ibikorwa bya gisirikare, ariko cyane cyane ku basirikare ba Afrika yepfo bakomeza gupfira muri iyi mirwano ngo bazira kwataka bwa mbere ndetse ngo abandi ngo bagashimutwa kugeza kano kwanya nabyo byabaye inkuru ikomeye cyane ikomeje kugarukwa mu bitangazamakuru bikomeye. Twamaze kugutegura ndetse no kukunonosorera mu buryo bukomeye, tujye kugarukaho neza gatanu kuri gatanu kuri icano yanyu amakuru agezweho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande isubira namo rya wazerendo ndetse n'abasirikare ba FARDC aho bitakanya bayonga rikomeje guteza impungenge zikomeye cyane ku buryo ngo bitekerezwa neza ko ari E23 ishobora ko yapanzwe umupango ukomeye cyane watumye abasirikare batangira kurwana ubwabo ku giti cyabo ndetse bakicana umwe ku wundi nta by'imikino birimo barasana isaso kurinda ibintu bikongera bigihondera isura ndetse bikadugera mu buryo bukomeye, benshi bagatekereza ko ari imirwano yongeye kwaduka nyuma y'agahenge bivugwa neza ko kari kamaze byibura amasaha barirwa muri 15 neza neza kuri icyo kibuga cy'imirwano. Byose twamaze kubimenya ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya neza kuri uyu munsi kuta ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 2024 mu makuru akomeye cyane dukomeje kubagezaho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turinjira neza igoma rwa gati mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, bya bikorwa mwumvise neza by'ubugizi bwa nabi byongeye gukomezwa mu buryo bukomeye, harumvika rundi munyarwanda wafashwe ngo akoraga neza neza igoma ariko bikavugwa neza ko ngo yakomeje kugenda ngagendwa bikomeye n'ibitangazamakuru nyuma y'amafoto menshi yagiye kurakwizwa ku mbuga nkoranyambaga no bita Daniel Micombero umukwiza amatwara ndetse no mu propagandiste w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu rugamba rukomeje guza E23 ndetse n'abarwanyi kugeza ubu barwana ku ruhande rwa leta nka koalisiyo, maze ubundi ngagakomeza kwemeza neza ko ngo ari umwe mu batojwe bikomeye ngo n'igihugu cy'u Rwanda koherezwa kuri ubutaka nkuje guhiga amakuru ibikorwa bya gisirikare yatawe muri yombi mu buryo butu nguranye cyane. Muri bya bikorwa twumvise cyane bikomeje kumvikana nka hari ubutasi ngo buhambaye cyane bukomeje gukorerwa kuri ubu butaka ngariko ngo bashakira makuru E23 nabyo bikaba gatera nzamba gakomeye neza neza turi bunyarukire nanone kandi kuri deployment karundura karaha butaka E23 ikomeje kumvikana mishobora kuba yakoze ku butaka bwa Kongo. Byose bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politique na diplomasi. Ikaze mwese nshuti zacu zakadasoka aho muherereye hose, muze duhurire hano ku muyoboro mugara makuru agezweho, mwibuke kubana natwe mukanda subscribe kuri utomo tuko mukore no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahayikaze. Nonaha intero ni imwe y'ibinyamakuru bimwe kugeza ubishigike E23 ndetse bikurikirana amakuru y'ukuri ku kibuga cy'imirwano bikanemeza neza ko idasanzwe muri bikorwa bya gisirikare byose bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko cyane cyane iby'imiripuko n'imirwano karundu ikomeje kumvikana neza mu binigo bwa Goma muri ya operasiyo karundura yiswe Springbok. Kugeza ubu ngigisirikare cya SADC ngo cyamaze kuyigarura bya nyabyo ngo ricyo gishaka kuyikora, ngariko noneho kugeza ubu FARDC ngo yamaze kuyakwa nubwo bitaratangazwa, abasirikare bahibu bakimara gutsindwa mu buryo bweruye guhera byibura ku tariki ngo ya 30 ndetse na 31 z'ukwezi kwa gatanu, ngariko bahera ku tariki ya mbere muri ya mirwano mwese mwumvise yagiye igwamo ibifaro byinshi by'igisirikare cya SADC ngo bikaba intambara ikomeye cyane ndetse bikanavugwa neza ko SADC yatakarije n'abasirikare benshi abandi bagafatwa bya nyabyo, byo bikaba ngakasa mutwe mu buryo bukomeye kubesha amakuru y'ibikorwa bya gisirikare ndetse ngo no kubesha imibare y'abasirikare bagwa ku rugamba, kubesha n'ibindi byinshi birangwa igisirikare ngo cyo muri Afrika yepfo bikomeje guhesha isura mbi bo bitasirira amafoza ndetse ngo n'abamutegekera kugeza ubu bakanamugezaho amakuru y'ibinonoseye neza biva ku butaka bwa Kongo ndetse bikanavugwa neza ko kugeza kuri aka kanya bikomeje kumuhesha inota ribi cyane ryanatuma ava ku butegetsi bya nyabyo mu buryo butunguranye akaneguzwa. Bamwe mu basirikare batangiye kumutaka z'ikizere bavuga neza ko ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo mu burasirazuba akomeje kubigiramo uruhare rukomeye ndetse no kubigenzamo biguru ntege yicisha imiryango ngo y'abasirikare kugeza ubu ngo bagiye kuri ubu butaka kurwana na E23 ngo banapfa ntabivuge abandi ngo bagasigara ku mihanda rwagati ngo badashobora kugezwa nk'ahariho hose kugira ngo bashingurwe ndetse bakazaburirwe irengero, amatangazo ava mu gisirikare ngo akazagirwe ibanga ndetse ngo n'abasirikare ngo bapfuye imiryango yabo igahabwa ruswa mu buryo bwihutirwa cyane, maze ubundi ngo bakaziba mu buryo bwa nyabwo ku buryo ngo batatangaza ko ari umuntu waburiye cyangwa se ngapfire muri imirwanda ikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo. E23 rero ngitekanike y'urugamba ndetse ngo na tactique ya nyuma ngikomeje kumvikana neza ikoresha iri gukomeza gusebya
kurya bikomeye ndetse no gushaka gukoza ku butegetsi bwa na Cyril Ramaphosa ukomeje neza kujya muri diru na Perezida Félix Antoine Tshisekedi ngo yabaye umuriro bya nyabyo ku buryo ngo SADC ishobora kwisanga irimo mazabira ngariko noneho ikava no ku butaka bwa Kongo mu buryo bwa nabi cyane mu buryo bukomeye nyuma yuko M23 ifatiye mbarigo ikomeye cyane yo kuyihondagura itababariye muri bikorwa byose bya gisirikare bikomeje kumvikana mu tangazo ryasohotse ku munsi weje ku tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatandatu ryemezaga neza ko ngo SADC ishobora kuba yarivuganye abasirikare bagera kuri 65 b'igisirikare cya M23 ngo yengo harimo n'abo Rwanda ngo harimo no mukoloneli ibi byose nabyo byamaze kumenyekana neza ko ngo ari inkuru zo kwikura musoni zongiye gutangazwa mu bitangazamakuru kugeza ubu bivugwa neza ko ari bya Rwanda Demokarasi ya Kongo ndetse ngo n'ibitangazamakuru byo muri Afrika y'Epfo byahawe amafaranga ahambaye cyane kugira ngo bigaragaze neza ko SADC iri mu kazi bikavugwa neza ko bagera kuri 70 bakomerekejwe ku ruhande rwa M23 neza neza kuri za misozi tubabwira zikikije sake ngo harimo n'umusozi wa Ndumba muri bya bisasu byabo Karundura bivugwa neza ko bihora bisisekura n'amakompora ngo bivugwa neza ko ngo yahaturikiye ariko ibizwi neza nuko ahantu ngo hahindutse nkaho guhinga M23 yamaze kuhava kare nta kintu na kimwe bigeze babatwara nyuma y'uko bamaze no kumenya amakuru ndetse n'ibyerekezo byo bazize kurasamo byose ngo ni inkuru zanyomojwe gatanu ku kandi si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza muri Ville de Morte umurwa maze guhinduka w'ikibi bya nyabyo nta handi ni goma nibikorwa kugeza ubu ngo uri kugirwamo uruhare n'abanyamakuru kugeza ubu bahindutse abapropagandiste bakomeye cyane nko bita Jire Karumba ndetse n'uwita Daniel Micombero bakomeje kugeza ubu ngo kugenda ngo bashirishamo abantu ngo ndetse batuma inkozi z'ibibiza wa Zarindo ndetse na FDLR zikomeza kwica abantu ndetse ngo zibazize ubusa kuri ubutaka bwa Kongo ngariko cyane cyane ngo bibanda kugeza ubu ngo ku bantu basa nk'abanyarwanda cyangwa se bavuga ururimi rw'ikinyarwanda babashinja ibikorwa by'ubugambanyi ndetse ngo n'ubutasi buhambaye bushakira amakuru M23 bukayabohereza muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare zumvikana kuri ubu butaka ngariko cyane cyane bakaba ari abantu ngo baturutse ku butaka bw'u Rwanda abandi ngo bagaturuka mu duce tutazwi kugeza ubu turi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru ngo bagamije kugira ngo bakore operasiyo zabo za gisirikare ngo zihambaye cyane ngo zikumenya amakuru y'ibanga yeruye no kugenzura uyu mugi hifashishijwe izo ntasi Karundura zikomeza kumvikana mu bitabo ndetse ngo no muri aya makuru ariko noneho ngo ibitangaje cyane ni operasiyo yatangijwe no bita Daniel Micombero ku rubuga rwitwa X ubwo atangiye posting amafoto y'abanyatigre n'abakobwa muri Ethiopia kugeza ngo bari mu gisirikare ariko nanone bikavugwa neza ko ngo bahujwe neza n'umukobwa wakoraga igoma ariko ngaturuka ku butaka bw'u Rwanda uyu nguyu rero yahise atabwa muri yombi inkozi z'ibiza wa Zarindo zimushinja ngo kuba ari intasi yaturutse mu Rwanda ngo muri gahunda ngo y'abasirikare batojwe ngo babakobwa beza baje muri uyu mugi ngo bigize ngabacuruzi ngabandi ngo bakigira ngo nk'abashoramari mu bijyanye ngo n'uburayi n'ibindi byinshi cyane ngo bose bakaba bashinjwa ngo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo bikomeza ngo kwibasira igisirikare cya leta no gushaka amakuru ngo agera muri M23 bubakomeza kwiterura u Rwanda nk'uko hashitage ikomeza kubigaragaza ibi byose ngo bikaba intandaro ikomeye cyane y'ihoterwa rya mbere rikomeye cyane rikomeje kumvikana kuri ubu butaka rikomeje gukorerwa abantu b'abasivile kugeza ubashinzwe ubutasi bakabazwa bikomeye igihe bafunzwe ubundi bwo bakoherezwa ikincasa ugarukana imbarwa ngiyo bakurije indege rwose ibyo biba birangiye ngo ndetse ngo no kuzongera kumvikana mu matwi y'abatuye isi rwose babirangiriye aho nyuma y'uko iki gihugu kimaze guhinduka kaneza ngo ahantu hirimbukiro cyangwa se gupfa bya nyabyo ariko ikibazwa ni iki ibi ngibi ni ibikorwa bishobora kurangizwa nandi M23 ngo niyo mpamvu ihori hamagazwa umunsi ku wundi n'isaha ku yindi ngizitabara abaturage batuye kuri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ukomeje kumvikana mikibi mu buryo bworiye kandi ngo bukomeye cyane budashobora kugira ngirangiriro igihe cyose M23 ngo yakomeza kujenjekera ibyo bikorwa n'ibyo bintu bikomeza kumvikana nk'ari ubugizi bwa nabi bukomeje kumvikana kuri ubu butaka muri Ville de Morte umurwa w'iki bya nyabyo ariko nanone ku rundi ruhande tudatinze kwinjirekanya abayonga ni muri operasiyo za gisirikare zikomeye kandi zitandukanye mwakomeje kumva guhera byibura amasaha 28 ashize uyu munsi turi tariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu neza neza tuyikandagiyemo tumenya amakuru y'ingenzi cyane y'abawazarindo bagera kuri 16 bapfuye bazize amasasu barashwe n'abasirikare ba FARDC nyuma yo kutumvikana kwinshi kwaterutse ngo ku bibazo bikomeye cyane ngo by'abahawe agahimbaza musiki nyuma y'uko ngo binjiye neza muri operasiyo bagafata umujyi M23 yari ifite ni santire rwagati bikavugwa neza ko ngo aha M23 yahahunze ikajya Rubero bitewe ngo n'impamvu imwe gusa kuba yaretse ngo abanyeshuri bagakora ibizamini ibi byose ngo byatewe n'uko ngo M23 yari ibizi neza ko batabikoze byaba ari ikibazo gikomeye kubera ibikorwa byabo bya gisirikare ariko M23 bivugwa neza ko yareberaga ibikorwa byabo hafi muri make barebanaga ingwe ibi byose byaje
gutera ngo FARDC guhabwa gashimye ndetse ngo bimpa abasirikare ba Wazalendo hava mu mirya nokomeye kurasana kuratangizwa iby'intambara he 23 yibirashize ahubwo iyaba Wazalendo ndetse n'abasirikare ba FARDC ratangira kurasana kumara amasaha afatandatu no operasiyo za gisirikare twakurikiranye neza n'imboni zacu zikaziduha gatandatu kandi bikavuga ko 23 ikomeje kubarebera hafi yategereje ikintu kimwe kandi gikomeye kurangiza ibizamiri basubira mu mugi rwagati bakuburizo nkozi zibibi ngo bakazirukana bazirenzi yo kuri nkiyo zaturutse kandi muri sikungu gihanangirijwe mu buryo bukomeye byose bikomeje kumvikana muri izi nkuru zikomeye kandi zitandukanye sibyo gusa ariko nanone kurundi ruhande Niki kishye nyuma y'amagambo ya ministri w'intebe Musha kugeza uwamaze kwemera abanyekongo bose ko mu minsi ijana yonyine ngara bayagaruye amahoro neza neza mu butaka rwa demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru yamaze kubura byanyabyo bite n'imitwe itwaje intwaro kugeza uwamaze kwifatanya na leta ngirwanye igisirikare cya M23 gitemera kumanika intwaro habe na gatunga ahubwo gishaka uburenganzira bwacyo neza neza kuri ubu butaka gikomeje kwitirirwa igisirikare cy'u Rwanda ndetse ngo nibikoresho gikoresha bikaba ari by'u Rwanda n'ubufasha bwose bugashinjwa u Rwanda yewe akaba hari ngiyemo n'ibindi bihugu birimo Uganda ndetse na Kenya byo biragenda gute kugeza ubu ngo na makuru akomeje kwibazwa na benshi ariko katuze tugusesengure neza iby'inkuru yakomeje kumvikana mu matwi y'abantu nkidashoboka ngahubwo ngo ari ibinyoma kugeza ubu bitazwi ngo neza aho bishobora kurangirira twe dufite amakuru y'ingenzi kandi yoroye katuze tuyakubwire neza sibyo gusa ariko nanone kurundi ruhande haremezwa neza ikindi cyo bagikomeye kuri deployment karahabutaka kandi ikomeye cyane bivugwa neza ko yazanwe n'ingabo z'u Burundi ku butaka rwa demokarasi ya Kongo abasirikare baringa 360 bari kukwirakwizwa kugeza mu bice bitandukanye ngo bashobora kuba bagiye mu rugamba noneho rukomeye rwakomeje kwitirirwa neza genocide ngo kuko ngo bariye karungu mu buryo bukomeye kubera ngo ubutumwa bahawe bakiva mu Burundi ndetse ngo banakikandagira kuri ubu butaka operasiyo zabo zose ngo zigomba kuba zikaze cyane katuze tubaha amakuru y'ubwino twamaze kumenya izo operasiyo twazikoze ubutasi bwimbitse neza ku bikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo sibyo gusa ariko nanone kurundi ruhande twinjire mu shamba rya parike ya Virunga kuri deployment zikaze kugeza ngo zikomeje kuzenguruka Kanyabayonga FARDC ngo ntihagaze habi na gato ngirashaka kurimbura M23 kubura hasi kubura hejuru ibikoresho bya gisirikare ngo byongewe chiko kitambwe mwamaze kumenya ko yamaze kugera neza neza muri parike ya Virunga ngo bune wige guyobora neza neza command post z'ibikorwa byose bya gisirikare ku buryo ngo kabundiwe agomba guhigwa bukware nyuma yuko bivuzwe ko M23 ishobora kuba yarungika mucakira uyu mugabo ubundi ni muntu ki wakomeje kumvikana muri ibikorwa bya gisirikare byiswe by'ubugambanyi kugambanira bene wabo bakomeje kwicirwa neza muri ibikorwa byose bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo ariko cyane cyane by'imirwano ikaze iberekanye abayonga ndetse na Rwindi turamuzi neza ubu katubaha amakuru arambuye kuri ibikorwa byose bya gisirikare neza neza twamaze kwinjiramo gatanu kuri gatanu ikaze mwese inshuti zacu zakadasohoka muherereye twongere duhure hano ku mbiro umugore makuru agezwe turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa mwibuke kubana natwe mukanda subscribe buri kuri Tom Tuko mukuru no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubaha ikaze na magambo yongeye kumvikana nka hari ukwikina gukomeye ngashobora kwashizwe muri uyu mugabo nk'ikizere gikomeye cyane ngo yongeye guha abanyekongo kugeza ubanyote w'ibijyanye n'umutekano wazambye mu myaka 30 kugeza ubu ngo akaba bumva umutekano nk'umugani neza neza ku butaka bw'igihugu cya demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu yewe y'Amajyepfo kuko ngo iby'umutekano nabyo biri kugenda byibagirana kugeza kuri aka kanya bitewe n'imitwe kugeza ubikomeje kwigomeka na igamije kurwanya leta mu buryo bukomeye bigenda bite kugira ngo ubundi ku butaka bwa Kongo atumvikana amahoro na gake ni ibikorwa byinshi bijyanye n'ubusahuzi ngindane niza abashaka ngindonke kuri ubu butaka bitewe n'amabuye agaciro habarizwa ndetse abenshi bakitiranya politike kugeza ubu n'ibindi bikorwa byinshi ngo byivangwamo n'amahanga ariko kuri kwa nyako nuko ngo leta ya Kongo nayo ntizi neza ngo ikigomba gukora kugeza kuri aka kanya ngo igihe cyose yakomeje guha amahirwe FDL yo kwidegembya no gukora ibyo yishakiye gihiga abatutsi neza neza mu butumwa bumeze nk'ubwakozwe mu gihe cy'1994 ku butaka bw'u Rwanda bugahitana barenga miliyoni abo bayikoze bose b'inkozi zibi bakagenda ku butaka rwa demokarasi ya Kongo bakakura ku izideoloji kugeza ubikomeje guhitana benshi ndetse nanone gikaba yarakurijwe n'abategetsi babi bakomeza gutegeka Kongo kugeza ubu ye udakuyemo na Perezida Félix Antoine Tshisekedi n'uyu mu ministre Musharero ngo yabasenga agiye gukemura ikibazo cya FDL imbere kugira ngo avuge amahoro yabagiye kurimbura umutwaye 23 kugira ngo koko yumvikanishe Kongo amahoro yagarutse byo bimeze bite abarwanya ibintare za sarambwe kugeza ubu bamaze kugeragezwa inshuro nyinshi kwa kwimbunda ariko bigahinduka intambara byose byaba ngo ari byagiye kugerageza ibi byose babishize muri entreprenantese cyangwa se mutuzu tubiri ngo bagakuba yewe n'imitwe nyeshamba kugeza ubu kano kanya hari bihita bibyara urugamba rwanya rwo rw'umuriro ruturika buri munsi ku buryo ngo iby'amahoro byo rwose ngo atari ukubyibuka keretse ngo FDL yaratswe imbunda bya nyabyo igisirikare cya 23 kikumvwa kuri
ubutaka ngubwo nibwo buryo bwonyine bufitwe n'iki gisirikare cyangwa se igihugu yewe ngo n'inchingano ze ngo nka ministeri w'ingabo kugira ngo atange ibitekerezo bye ariko ngo ruturika rwo rwose rugomba kumvikana uko byagenda kose ngo nta gisibye gihari mu gihe Kongo kandi igikomeje kugira FARDC ndetse na koalisiyo zabo nyinshi cyane zirimo abasirikare bacancuro abamedicideri menshi ngo bakomeza guhitana abaturage ngo batekereza gute ko abaturage bareka kwirwana no kuri ubu butaka binjira mu bitwenyeshamba mu buryo butunguranye cyane ndetse n'ibindi bikorwa kugeza ubu byiswe by'ubugambanyi n'ubugizi bwa nabi bikomeza kumvikana ku butaka bwa Kongo umutekano mu cyukomeje kumvikana igoma abaturage barasuka bazizwa ubusa n'ibindi byinshi bikomeje kumvikana n'ikibazo adashobora gukemura na gato bityo ngo n'urugamba rukomeye ngo no gusuka amazi kugira umugongo w'ingona ku buryo ngo ibyo avuze ngo ari gutuma abaturage ngo buke ngo ye ngo bari kumva ko ari umuyobozi ngariko bamunenze mu buryo bukomeye ndetse bemeza ko ibyo ari propaganda ndetse ngo na politike ngo ibyo busirikare byo rwose ngatabikozwa kuko ngo ibyo avuze nawe ubwo atabizi koko kuri ubu butaka ibintu byamaze guhinduka nkaho koko ari ingume cyangwa se induru kubera ibikorwa byose bya gisirikare byiswe by'ubuheza nguni ndetse n'ubugizi bwa nabi kugeza ubu bitacika ariko nanone byagera ku rugamba rwo kurwanya E23 rugasya rutanditse kuko bimaze guhindura isura mu buryo bukomeye ni intambara kugeza ubu igiye kumara umwaka E23 yumvikana mu bikorwa bya gisirikare ku buryo yazengurutse goma mu buryo bukomeye kwisubiza inyuma ndetse no gukora ibindi bikorwa na strategique z'urugamba zarizo zose FARDC yarazigerageje ariko ngo ubuzamaze kwanga mu buryo bwa nyabwo ku buryo yewe ngo ibyavuze ari gutanjwa bya nyabyo benshi bamutaye inyuma neza neza ngo nk'umuheha kuko ibyo avuga atabizi kubera ubutaka bwamaze guhinduka neza neza ikibuga cy'imirwano nk'uko duhora tubyita isaha ku yindi n'umunota ku wundi sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza mu mirwano n'imiripoko ikomeje kumvikana imyiteguro karundura ngo noneho y'urugamba rwiswe neza urwakirimbuzi rushobora guhitana abatari bakeya benshi baravuga bati n'urupfu mu rundi rwakomeje kugira ku butaka bwa demokarasi ya Kongo imyiteguro karundura y'igisirikare cy'u Burundi twababwiye neza mu gitondo cyo kuri tariki ya gatatu n'abasirikare barenga 600 bose bivugwa neza ko bamaze gukandagira ku butaka bwa demokarasi ya Kongo baje muri operasiyo za gisirikare zitandukanye ngo kandi zikomeye cyane bivugwa neza ko abasirikare bose baje muri operasiyo ngo zihariye neza neza z'ibikorwa bya gisirikare batojwe neza mu magambo ngo babwiwe yo kugenda bakora operasiyo imwe ku yindi n'isaha ku yindi neza neza ngo bica umusirikare wese wa E23 mukuru ahari hose ayoboye ingabo n'ubutumwa bwihariye cyane ngo bagomba kujyamo ngo bo bibanda kuri izo operasiyo bagomba ngo kuzikora bambaye igisi vire ariko bafite akabunda na kabucura neza neza ku ruhande bakoreye bwabaga bwose bahigwa mu rwanya umwe ku wundi bakora n'ibikorwa by'ubutasi ngo kwabo bagomba kugenda ngo nka special forces bagenda ngo bareba ku ibikorwa bya gisirikare byose bya E23 bikomeye n'ibirindiro byabo bagakoreye bwabaga bwose bakabimenya ngo baze ubundi bigahigishwa uruhindu bigatwikwa mu gihe kandi ubutumwa bumaze koherezwa mu basirikare bageze ku gihumbi dore ko ngo hari n'abagore boherejwe muri ubu butumwa ubwo kugenda bambaye igisivire ubundi ngo bakagenda batanga korudine muri teritwari y'ucuru ndetse na Masisi maze ubundi ngo indege za FARDC zirimo drone zigakora akazi maze ubundi ngo zigasenya ibisirindiro bya E23 aba basirikare ngo bakigera muri Kongo bakiriwe n'amagambo akakaye cyane ati nimuhige neza E23 nta by'imikino birimo muyishakisha uruhindu maze muduhereza mwerekezo gusa maze ubundi twe dukora akazi tuyereke neza ko tubashahura ibindi byo mu biturekere tuzi neza ko dufite intwaro zikomeye ngari ngo twananiwe kuzikoresha mye mudushakira aho babaherereye gusa maze ubundi muhatubwire mutubwire indake n'ibyo gusa ubundi twe dukora akazi twahamagariwe ngibyo ubutumwa bukomeye cyane bwa haize ingabo z'u Burundi zigera kuri 360 zimaze umwaka wose zitoza ngo kuzinjira mu birindiro by'umwanzi ngo neza neza zitonze ngo ubundi zigakora operasiyo za gisirikare zitazimanukira ngo ntizizigera zicika intege ndetse n'ubundi butumwa bwinshi zakomeje kugenda zisezeranya abasebuja bazo bazaye ibibiraka bikomeye ngo kugeza ngo bimeze nkaho neza neza ngo ari iby'urupfu bya nyabyo bikomeje kumvikana kugeza kuri aka kanya neza neza ibi birajya ku mwanya wa nyuma y'ibikorwa ngo by'imyiteguro karundura ngo kandi karabutaka ngo igomba kurimbura E23 nayo itoroshe muri ibikorwa byo bya gisirikare irimo ku butaka bwa Kongo imaze gutetiza benshi muri ibikorwa byose bikomeje kumvikana isaha ku yindi n'umurota ku wundi twinjire neza ariko nanone kuri deployment zikaze muri rya shamba kugeza uburyo parike ya Virunga harumvikana noneho ibirinduro bikaze cyane E23 ngo iragowe cyane muri iyi minsi imyiteguro ikakaye kuzana abasirikare basha ngo bamaraso masha baturutse ngo ahantu hatandukanye kugeza ubu ngo batari bamenyere iby'urugamba ngo bafite neza neza ngo n'amashagaga ngo nibyo bigezweho abo ntabandi ni abakoloneli ngo bayoboye ibyo bita command post ndetse ngo na SWAT attack ngo zigomba kugenda imbere ku bikorwa bya gisirikare bagomba guhita bakorerwa deployment zikaze neza neza mu gace kitwa Rwindi ngo ndetse na Kanyabayonga no mu duce twose ngo E23 kugeza ubifite ngo neza neza bataka umusirikare umwe ku wundi muri tekanike nshya ngo y'urugamba ngo yo kubazenguruka
ndetse ngo no kubeshwiragiza twakomeje kubagezaho ngo kugeza kuri aka kanya ngo 23 ngo bamaze kwimenya ngo kifite abasirikare bake ngo bityo ngo bagomba gukora uko bashoboye kose ngo ntibe ngo ari imwe ngahubwo bakagenda bayitatanya bayigabaho ibitero kugeza ngo byiswe iby'ibitero shuma ngo ariko bikomeje ku buryo ngo bashima ahantu ngo bakumva ikiriyo basanga itariyo bagahita bahajya ngo ubundi bakafata ngo nibwo buryo bwiza bwo gukomeza gutatanya abasirikare ngo batabonye ubufasha buhagije ngo bwo kuyikurinda ibice kugeza bamaze kwigarurira kuko ngo babizinga kuko abakomando bake bafite ngo badashobora gushobora ibyo bikorwa byose ibingibi byose n'umupango munini cyane ngo warumazwemo iminsi ngo nabwana ciko kitambye wari warataye ibikorwa bya gisirikare gasubira neza neza ngo bikorwa by'umwitozo uhambaye ngo nk'umujenerali ngo ubundi agatanga komanda poste ku basirikare bari munsi ye kugeza ubu ngo bagakora ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje gukwishwiragiza E23 ngo ndetse bikayivana mu bice byose igenzura uwo mugambi witezwe ngo kuba wakora ibikorwa bikomeye cyane ngo byatuma E23 ihindurirwa neza neza ngo amateka ku buryo neza neza ngo ibikorwa byo bya gisirikare ngo bitabe ikigeze igoma nkuko igisirikare cya Kongo gikomeje kubyikanga mu buryo bukomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kera kabaye igisirikare cya SADC ngo cyamaze kwikura mosoni maze